Aiwe ngurichi nguraraje aha ni mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora ku nkuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga yari inkuru y'umugabo atashye ukwe maze atererezwe inzuki gufatwa n'indwara iyo mu mutwe maze ngagatangira gutuma ugene ibi byatumye umunyamakuru BTN TV ajya kureba aho ubu bukwe bwaberaga ubwo yahagira agasanga ubukwe bwamaze kurangira gusa amahirwe yaje kubaho nuko twahuye na bamwe mu baturage bari batashye ubukwe ikibazo twahuye nacyo twari kwateguye ubukwe ariko mu gihe twari tuvuye mu rusengero umusore wacu yaje kugira ikibazo nyine arasara ariruka yuko kwamaze kumenya yuko hari umusaza wageze kuza azayise tsacira hasi umusaza tukeka yuko yaba ari we yamuroze urumva ibintu nk'ibyo bibaye bitunguranye ntago ikibazo cyabura abantu babanje guhungabana nyine batekereza ko ubukwe bupfuye no kubona umuntu w'umugeni yirukase ikibazo cyabaye ariko turi kubona bigiye gukemuka kuko hari umuvuzi ubashije kugaragara agiye kuza kubavuga ubukwe bwanyu urakoze cyane ikibazo twahuye nacyo pe kiradutunguye ukuntu kidutunguye mu by'ukuri umusore yagize ikibazo ikibazo agize ni uburwayi twavuga ko bwo mu mutwe ariko hari bararoga ariko hari n'uwamuvura birashoboka ko baba bamuroze ariko twashaka uwakagombye kumuvura ubukwe bwacu bugataha neza aba baturage bavuga yuko ngo bari batashye ubu bukwe bavuga yuko ngo uyu musore akimara kugira indwara yo mu mutwe hari umwe mu baturage ngo babwiye yuko ngo aziranye n'umuvuzi gakondo abazwi nk'abapfumu ngo akabasaba yuko ngo bamuha amafaranga maze ngo akabakiriza uyu musore ibi ngo niko byahise bikorwa maze ngo bahamagara umuvuzi gakondo abaciye amafaranga nibwo ngo yaje guterereza inzuki uyu wari waje muri ubu bukwe wakekwagaho koroga uyu musore umusore nyine yaje kugira ikibazo icyo kibazo nyine hari umuntu muri twari wamuroze wari umugiriye nabi ubwo rero uwo musore twaje guhamagara umuntu w'umuvuzi uwo muvuzi hanyuma aramuvura atwereka n'umuntu wabikoze yabikoze gute yabiberetse gute yohereje yamutejeje inzuki ziramurya kugeza amagingo se si byintu ntabwo mubona ko ari nk'ibintu byishe ubukwe bwanyu ntabwo byabwishe kubera yuko yavuwe arakira kandi n'ubukwe buhita bukomeza ibi byatumye natwe twaka nimero y'uyu muvuzi gakondo aba baturage baza kuyiduha maze tumubaza mu by'ukuri nimba ari we waterereje izi nzuki uyu muturage gusa yaje no kutubwira ko ngo uyu musore yamaze kumuvura kandi yamaze gukira ndi umuganga ndi umuvuzi gakondo yego nemewe nacyo kuko afite ibyangombwa binyemerera kuvura ntabwo wakora uyu mwuga ufasha abantu batandukanye udafite ibyangombwa naramuvuye bansaba ko mbagaragariza uwo ari we ndamubagaragariza mbabaza ibyo nkore icyo ndi bukoreshe niba mwirukansa ku musozi cyangwa se mbasaba igihano nabafasha bantegeka ko mbabaza se murisha inzuki ati murisha inzuki aza zifite ubwo aba arizo kimenyetso mbagaragarisha muhenge ku munwa n'umusaya uwo muntu rwose narabibakoreye barambwira ngo turabibonye ndetse basanga ni umuntu w'umuturanyi bamusabira imbabazi ndabwiye ati ngiye ndi umuganga mba ndi mu kazi kanjye mu kazi ntabwo hazamo amarangamutima ndamubabarira izo nzuki nzimukureho kugira adapfa ntabwo twica abantu ahubwo turavura ariko uwo munwa n'umusaya birakomeza bihengana umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha urwego rukuri abaganga gakondo ngo tubabaze n'indi bibintu mu by'ukuri byabikwiye ariko kugeza amagingo uru rwego ntago ruratwitaba tugire byinshi tubabaza gusa turacyakomeje kugerageza hagize amakuru menshi amenyekana twazagaruka kuri iyi nkuru ibi si ibintu bisanzwe kubona uwari watashye uko atererezwa inzuki nyuma yo kumutunga agatoki yuko ngo nawe yabagize uruhare mu kuroga umusore wari wagize ubukwe iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samsoni ku nkuru y'agahomamunwa y'umugabo atererejwe inzuki yatashye ubukwe aha ni mu karere ka Gisagara mu ntara y'amajyepfo aiwe ngurichi nguraraje uriya ni wa murozi watubwiye uriya murozi
Hashize isaha 5 zibura iminota mike nibwo umugore yaje ku murenge wa Kamembe abwiwe na bagenzi be ko umugabo wamutanye abana batanu agiye gusezerana byemewe n'amategeko n'uwo bari bamaranye iminsi. Gusa uyu mugore bari bafitanye aba bana avuga ko ataragamije kuza kumubuza gusezerana, ahubwo ngo yaraje kumwibutsa inshingano z'abana batanu yataye atakiyitaho. Ahita araza arambwira ati ntawubonye, ubwo nakoresheje uko nshoboye ndatega ngujije uwo murumuna wanjye 2000 mpita ndatega n'umwana w'imfura yiwe mfite. Tugeze ku murenge wa Kamembe dusanga niho yasezeraniye. Nahageze cyakora nasanze yamaze gusezerana, mpageze ngize mu ndegera abayobozi barambwira ngo yamaze gusezerana se ngo nimbe nsohotse ngo bariga ku kibazo cyanjye barangije. Ubwo nagiye nta nduru nateye ngeze hanze ndategereza barasohoka tujya kwa Leta Savire tuhageze turicara. Tumaze kwicara aramubwira ati ikibazo cyane umudamu wawe ni iki? Umugabo wanjye kubanza kuvuga ngo nta kibazo dufitanye. Bane bwo nta kibazo dufitanye, nta kibazo mufitanye, none ubu yaje ahangaha ikibazo mwaragikemuye? Ati ngiye nta kibazo dufitanye. Niyo mpita mbwira Leta Savire ati ngewe sinza kumuhagarika gusezerana, we namfashe kurera abana. Ajya mba icyo ngaburira abana, abishyurira ishuri, ujye ubahahira ngo ujye ubaha, ujye umuha bibiri bya buri munsi ahahira abana. Cyakora yanditse arasinya ku gapapuro barakambye, azajya mu bihumbi 200 bya buri munsi. Ariko njyewe uko nabonye bisa nk'aho ari kwari ukunyikura. Twashakanye 2007 mu mpera z'umwaka. Abana ubwo njye mbarabiba 5 kubera ko abandi 2 barapfuye ubwo bari 7. Ahubwo yagiye anyereka ko ari umuntu ngo agiye kurwaza, birangira heze iyo. Noneho amaze kugenda hashize iminsi aragaruka arambwira ngo wowe uzabaho nabi ngo kubera amafaranga yanjye ngo murumuna wawe n'umugabo we banze kunyishyura. Uyu mugabo wanze ko tumufata amajwi n'amashusho yabwiye BTN TV ko icyatumye atuye uyu mugore ngo ari imitungo irimo amafaranga ndetse na moto ngo yagarutse akabiburira irengero. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe Sengiyumva Vincent de Paul avuga ko iki kibazo cyabaye mu cyumba ubwo yasezeranyaga, ariko akaba asaba abafitanye ibibazo kujya baza mbere bakabikemura batarindiriye ku munsi w'amasezerano. Haba harimo no kuba abantu badasobanukiwe amategeko. Ubundi umuntu ufite abana yabyaye, yaba umugore cyangwa umugabo, yabyaranye n'umuntu bihuriye batigeze basezerana, sibyo? Mu buryo bw'irangamimerere baba ari ingaragu. Ariko abo bana yabyaye hari itegeko rirengera umwana rihatira uwamubyaye kumurera n'ibyo amurereje bidasabye ngo ni uko asezeranye na mama we. Iryo tegeko rirahari, murabyumva? Bivuga ngo iryo ni itegeko ryihariye rikurikiranwa ukwaryo. Umugabo runaka ufite abana yabyaye agakurikiranwa kugira ngo asabwe kubahiriza inshingano ze ku bana yabyaye, ariko ntabwo byaba intambamyi y'uko yasezerana n'undi kuko aracyarigara. Badafite ibyo bumvikanaho mu buryo nk'ubu bwe badakwiye kuba bategereza ko aza kubivuga kubera ko umwe babyaranye yaje gusezerana cyangwa yagiye gushyingirwa, kuko no mu nsengero nabwo hari igihe bijya biba nka gutya. Ntabwo akwiye kuba ategereza uwo munsi ngo aza bivugire muri sale. Hari iminsi 20 igera kuri 20 aba basezeranaga baba baratangajwe, amalisite abamanitse burya bari ukugira ngo baba bafite amakuru y'ibyaba bitameze neza bayatugaragarize bibanze bikemurwe hakiri kare. Ndabasaba rero ko bitajya biba ngombwa gutegereza uyu munsi ngaze muri sale. Akwiye kuba ibihari bitubahirizwa uko amategeko abisaba, cyangwa ubwumvikana abantu bagiranye bajye babigaragaza na kare kose ubuyobozi tuba duhari. Ibyo batashoboye gukemura mu miryango tube twabikemuye, hanyuma iki gikorwa nyine nacyo kibe cyihariye nk'uko aricyo kiba cyateganyijwe. Akimana Ernest, BTN TV, mu murenge wa Kamembe mu karere ka Rusizi.